Kasi noneho ntangiye gushirika isoni imbere yanjye, ahandi ni mu rugo. Ahubwo wowe kushirika isoni uri hanze ya geti, uri kuvuga ngo bagufungure. Okay, niba ari iwanyu fungura, niba ari iwanyu fungura, niba usanzwe uhaba fungura. Oya, fungura, nta kibazo. Nanjye ndategereje ndebe ukuntu winjira. Kandi ikindi, uyu muhungu do nta byumweru 2 mumarana. Ngaho. Muraho neza, amahoro y'Imana abane namwe. Kanizere ko mumeze neza. Njye meze neza, ndashima Imana. Ndashimira buri muntu wese ufata umwanya akareba videwo itambuka kuri YouTube channel yanjye, yaba prank, yaba bwabo videwo butoya mujya mubona ndi kuvuga kuri product runaka. Ndabashimira, muri abantu b'ingenzi, abantu mwamaye igitekerezo cya prank ngiye gukora nonaha. Nako ni umuntu umwe warakoze cyane. Hari umuntu wanditse muri comment, ariko zari zabaye nyinshi, zabaye nyinshi. Ndavuga uko biri kose bashobora kutazayibona, cyangwa bashobora no kuyibona ntibazite ko nzayikora. Hari umuntu wanditse, nkeka ko ari Umurundi, ndamushimira. Yaranditse ngo wazabakoreye prank Neira na Sumani, ukabatuma bakagenda, none ukazana abandi bantu mu rugo nyine bakabasimbura mu kazi. Ibaze ugiye nko mu kazi nawe ibyo bintu bakabigukora, hari ukuntu uba wumva bawukoze mu mutwe. So reka mu mwanya uyu mutipe turi kumwe abanza abibwire, ibindi nkomeze inyuma. Ja, murakoze. Amazina ni Homoex Comedian. Nanjye nayo mfite channel, ariko akaba ari njyewe nyine ugiye kugaragara muri iyi prank nk'uwasimbuye Asumani. Asumani nk'uko bari Yo, sorry, babivuze. Oya, ntabwo tugiye gusimbura Asumani, reka usimbure Neira. Ubwo ni Neira. Usimbura Neira. Ikosa ni njyewe warizanye. Ubundi byari bipanze ko turi ari busimbure Asumani, ariko haje kubona bitari buvemo, arasimbura Neira. Neira murabizi, nta muntu bajya bapfa guhura ngo bigire gutya, ariko uyu munsi ndashaka kumuhuza n'undi muntu nyine. Iyo uri kureba prank, ujye wishyira mu mwanya w'uwo muntu. Uramutse uri mu kazi, nta kibazo ufitanye n'abantu mukorana, ugiye wenda ku muhanda se, cyangwa se ukaba wari uryamye, nta kintu na kimwe, ukumva umuntu arakubwiye tu njye naje kugusimbura tu, byatuma witekerezaho. So uyu mutipe mugende mumusapotinge, ababwiye YouTube channel ye, mumurebe, mumukunde, mumushyigikire. Abantu muri buze kumwishimira mu buryo bwiwe ari bwitware, nimwe muzatuma agaruka, akongera akagaruka, akongera akagaruka, akongera akagaruka. So mubane natwe rero. Neira ntawe uri hano, namutumye. Impamvu ubwo nari nzi ko biri bukunde Asumani akaba ari we uri bugende, ariko biranga bitewe n'imirimo yari arimo, Neira aba ari we ugenda. Rero Neira nawe uri aha ngaha, ubwo naramuka agarutse ubwo nibwo turi busubizeho kamera, ubundi tukirebera fight igiye kuba aha ngaha, kuko Neira muramuzi ntabwo yoroshye. Ndabakunda. Ugiye kugenda umufungurire, sibyo? Umuntu unyuzure bya hatari, umubwire, umubaze nyine ninde, ibiki n'ibiki byose. Ngewe nimbona byakakaye, byabaye nabi cyane, nibwo ndi buze. Genda, nushaka n'umukingurire, umuvugishe kuriya ari kurebera mu muryango. Wowe urinde kuri gukomanga cyane ushaka? Ubwo se wowe urinde? Uri gukomanga mu rugo ukambaza ngo ndinde, tugufashe iki ahubwo? Kingura, hano niho mba. Aha niho uba? Kuva ryari uhaba se? Njye ndimo imbere, wowe uri hanze ngo niho uba. Ahubwo ni njye uba aha ngaha, cyangwa wayobye umuryango? Wowe se urinde? Hmm? Uri kumbaza uwo ndi? Bakwita gute? Njyewe se? Eh. Njye aha ni mu rugo, aha ngaha ni mu rugo, niho nsanzwe mba. Ahubwo wowe tugufashe iki? Ariko mana yanjye, ariko basaze. Njyewe nsara mu rugo se? Ahari ushobora kuba wayobye, reba niba ari aho haruguru hano dutura. Nambuke ko hano niho mba, bari bantumye guhaha. Bari bagutumye guhaha? Ninde wari ugutumye se? Ninde wari ugutumye guhaha ko njye Se nari wa mpari? Mungu we, wasaze, fungura ni. Usanzwe uba aha ngaha nakabaye nkuzi, njye mba aha ngaha ndahora. Kuva Ahubwo ryari? ahubwo se wowe kuva ryari uba aha ngaha? Kuva ryari uba aha ngaha? Ariko se wa Mungu we, wabaye iki? Ahubwo wowe ufite ikihe kibazo? Wayobye, tukuyoboreye. Hariya hepfo hari igipangu, aho haruguru hari igipangu, ndakeka byose bijya gusa nk'iki ngiki. Wayobye, tukuyobore. Inde wayobye? None se gute uri kumbwira ngo aha ni iwanyu, bagutumye gute? Njye mba hano nakabaye nkuzi, sibyo? Njye nsanzwe ndi uwa hano. Wowe umuntu ugutumye ninde? Wa muhungu we, wakinguye narahamagara. Uhamagara ukihamagara, ninde usanzwe ubamo hano uzi se ahubwo ngo umbwire izina rye numve ko wenda ko kari mu rugo? Usanzwe ubamo aho ngaho kandi ari wowe uhaba. Nyine ninjye uhaba, umbwira ahubwo ngufashe. Tugufashe gute? Tugufashe gute? Hmm? Ngo? Tugufashe gute? Wa muhungu we, winserereza, fungura hano, ubundi bagutumye. Ako Mana yanjye. Bagutumye. Ahubwo se wowe bari Uvuye hano bagutumye? Udahari. Ndabona nta nzaruhahira ufite, nta bag ufite, bari bagutumye Ibyo iki? njyana guhaha se urabishinzwe? Mbishinzwe gute kandi ndi kukubaza ushaka tugufashe iki muri runo? Ne kugusakuriza. Fungura ninjire. Wowe waje hano kuva ryari? Niba utari kumbwira ikintu ndi bugufashe, urambwira ndigendera. Genda. Okay, ngahamagara noneho. Yasa. Hamagara baze noneho turebe uwo muntu Ndakuzanye wagutumye. ahangaha. Ahubwo se wowe iwanyu ni? Ariko mana, njye mba amahanga kandi ni urutani udahari. Ako noneho uba ahangaha nkaba ntasanzwe nkubona. Usanzwe Njye ubona se? maze igihe kinini ahangaha. Okay, reka tubyoroshye, mpamagare urakingura, ntikingura. Hamagara. Ariko wawe wanyibeshyeho, wabaye. Oya, we hamagara nta kibazo, nanjye ndategereje ndebe Ubundi bakwita ukwitaba. ngo iki ko ndeba ushirika isoni cyane? Akase noneho ntangiye gushirika isoni imbere yanjye, ahandi ni mu rugo, ahubwo wowe kushirika isoni uri hanze ya Ariko geti, Mana. uri kuvuga ngo bagufungure. Okay, Namaze kuba niba ari hanze ya iwanyu gate, fungura. naragirwa. Niba ari iwanyu fungura, niba usanzwe Ahubwo uhaba nsakuriza. fungura. Oya, fungura nta kibazo, nanjye ndategereje ndebe ukuntu winjira. Urashaka iki? Mpamagare. Iyo wahereye uvuga ngo uhamagare, hamagara turebe ko bakwitaba, ndebe umuntu ukwitaba. Ariko wabaye iki? Njye nta kibazo mfite, ahubwo wowe niwe ufite ikibazo. Ese hano wahaje kuva ryari? Eh? Hano wahaje kuva ryari? Kandi ahandi kukubwira ko Ko nsize asanzwe nta ari mu muntu rugo. uhari, hano wahaje kuva Ku ryari? Mana yanjye, noneho ahubwo wowe tubwire. Ndubabwiye. Ushaka amazi se? Ushaka amazi se mba nyakuzanye? Kuvuga ngo mbabwire, hano hari abantu bangahe? Ushaka amazi? Ngende hano nasonye, ntabwo ni abantu benshi bari imbere yanjye. Wasonnye, twabyumvishe, twanaje, ahubwo tubwire icyo ushaka. Mana yanjye, ako none. Fungura n'indi. Okay, mu gihe nawe uri kumwe abona gusakuza, nanjye kanegereze niturize ndebe uri bugufungurire. Niba ari n'iwanyu umbwire uburyo wasohotse ukaba udafite key, urumva akaba ari njye uyifite, ukaba uri no kunsaba. Ikibazo cyo mu mutwe ariko. Nkuremo n'ingofero rero, nta kibazo njye mfite. Nta kibazo njye None mfite. se ubundi watarutse igipangu byagenze gute? Okay, nawe gitaro kugwemo winjire, nawe gitaro kugwemo winjire, gitaro kugwemo winjire. Asuma, uyu muhungu yaje hano kuva ryari ko ndeba yigize Yego sinjye? Mana yanjye, ahubwo se wowe uracyari hano ukora iki? Mpamvu yavuze ko utajya kugabo, yakubwiye ko utajya kugabo. Ibintu by'abakobwa sinzi wagiye, reka. Ubu ngubu uyu niwe tugiye kujya dukorana. Kuva ryari se? Wagiye Kuva guhaha. wagiye nyine. Nyine se ko atabimbwiye? Ntabwo yigeze akubwira ko hari umunsi uzagutungura se? Ntabyo Ahubwo ati yambwiye. uzagenda uhita ugenda. Ntabyo yambwiye, genda agiye guhaha. Ahubwo uwo muhungu yaje hano ate? Yinjiye Umuhungu hano twari twamuhamagaye. arasuzugura. Ndasuzugura ariko? Adasuzugura. Wowe wapfa gufungura umuntu utazi? Ako Mana Ubundi yanjye. dore reka mubwire wowe. Mabuja n'ubundi yari afite gahunda. Gukoresha umukobwa n'umuhungu hano yabonaga bitari gukunda. Nafungura niba yanamuzanye. Ubu uze kugira ute? Nifatira imyenda nitaye. Ariko uzi Ubwo no ko kubanza kumubaza, tukamubaza nimba nawe tugiye. Mubaze nge mfungura ahangaha agiye guhanga aruke ngo yazanye undi. Dore. Mbese urufunguzo wafunguje ruri? Wamwibwiye. Ari hehe? Sinshaka kumenya icyo kigo gikisi. Ndi n'ikigoryi. Sinshaka. Sha, kabishywe bana kwirukanye. Umubaze ubwo reka umva umureba atajyana ikintu agira. Yacaye se? Yacaye? Banze mubaze nimba ari bugere. Mubaza yacaye se ewe? Wowe sha, ibintu by'abakobwa Mubaze. bawe yamaze kubirambirwa buri kanya, buri Okay, kanya. ntari bimubwira aza afungure nifatire imyenda nitaye. Ewe. Asigarane n'aka ngaka mbona isoni kuva. Cyise wese naza ushira ibibazo, uri gukomanga, bari kukubaza icyo ushaka, nturi gusobanura, ahubwo uri kuvuga Wowe ngo ziba, fungura. ntabwo ushaka kuvugana nawe. Nzibe nzibe. Ziba. Buriya rero mwabujije akantu akoze. Mamaze wacyana gicucu. Uri hanze, ndimo imbere, igihe wamaze ndi kukibona. Imbere nanjye ndazamo. Yewe. Nta n'isoni. Ubu ni njye boss. Nujye umva izi modoka ujye uzikuba neza. Nimba Niko kazi naje gukora. Nimba wanatarutse igipangu, nimba mwabigiyeho na Sumani, simbizi. Asumani se? Nawe si umuzi se? Gusa wowe ahubwo se Sinshaka ubundi kuvugana nawe. ubundi Asuma igihe baguhembeye wagiye ukajya kugura indi bahembwe myenda. Baguhembura njyewe nigeze bambura, Mana urabizi. yanjye we. Umva nyine. Wowe turize, turize. Umva, bambwiye ko bazanye undi mukozi ukingura nifatira imyenda nitaye. Ninde wabikubwiye se kandi? Sumana arambwiye iyi mbwa y'umuhungu. Njye ndimbwa? Winuka, winuka, winuka. Akazanaho amagambo. Winuka, ntabwo njye ndimbwa. None se, uyu nguyu ko yaraje aje ngo gusuhuza Sumani, abaye umukozi wa hano gute? Yego mana, ndahageze mubwiye ngo fungura, ngo ngende mo imbere, ngo wowe uri hanze, ngo ni ngo hano, ngo ni mu rugo, ngo mvuga se. None se ninde ukubwiye ngo namuzanye ngo yaje Ni kugusimbura? Sumana. None se umuhungu arera abana harimo n'abakobwa? Simbizi ko wabipanze, ngo ibintu ngo by'abakobwa ngo wabirambiwe, ngo ngo yahisemo kuzana ngo uyu nguyu ngo ajye afasha Sumana. Ariko Niba Sumani yarasaze. mwabipanze simbizi, ngiye mu nyubako nigendere. Kandi ikindi, uyu muhungu do nta byumweru 2 mu marana. Ngaho none se bamaze no gukonfirima? Njyewe umuhungu bambwiye ko yaje aje gusura Sumani. Ibyo ntabwo mbizi. Sumani aje ambwira yuko ngo wamuzanye ngo aze afashe Sumani ngo mu kazi, ngo ugiye ngo ibintu by'abakobwa wabirambiwe. None nawe urumva ushaka kwifatira ibintu byawe ukagenda? None. Ese ne ikintu cyose kibaye umuntu afata umwanzuro wo gutaha? None ntabwo uzi ukuntu ari kunuka. Ngo kuva gari ngo wayobye bakuyobora, nta n'isoni. Njyewe kumbeshya ntaho nigeze ngutuka. Njyewe wigeze wumva muvuga nabi? Ndi kukubaza aha niho iwanyu ngo ufungurire, nawe ukavuga nabi, kandi nawe ntabwo nari gufungura umuntu batamuha uburenganzira. Ngo ngewe ngo ubu ngubu ngo nabaye boss. Umuntu uje gusuhuza Sumana aba boss? Iryo jambo nigeze ndivuga se ko n'umukobwa ko ashobora kuba abeshyara? Urufunguzo da. None ubwo ne ndagukingurira uguma, ndagukingurira ugenda. Yewe rwose mana, yereka nkubwize ukuri, nimba Sumani Asuma. Wowe na Sumani wagira murakurikirana. Oya, naze hano avuga ukuntu ambwiye ngewe. Na Sumani ukubwiye ngo navuze ngo ntabwo ngo Sumani ubwiye ngo nakwirukanye se? Ngo wavuze ngo uyu nguyu aze ngo amufashe, ngo ngiye ngo ibintu by'abakobwa ngo urabirambiwe. Ubwo ni wowe ufata umwanzuro niba Asuma, va hano. Ndakubwiye yuko ko ambwiye ko atigeze uyu nguyu yaje kugusuhuza, ibintu byo kuvuga ngo baje ngo mufatanye wabikuye he? Mabuja, ubwo None se we ntabwo mu kanya yambwiye ko uno mutipe aje kugusura? Eh? Koma. Wahise umupanga akazi nehera uramwirukana. Wapi, ubwo narebye ndavuga ati Wabonye byaba bijyanye. Oya, Wabonye abakobwa hari n'ukuntu baba basaba ubushye bwa buri mwanya. Ubwa nehera bwo ntiwawabubara. Ubwo se wabumubonye ute? Ahubwo mbwire njye nangire murakazi. Yagatangira. Njyewe ubwo nagize ngo ni imikino, ariko bibaye biri sérieux namufata nehera. Biri sérieux n'ubundi njye mba mbona umuhungu yazajya amfasha utuntu twose, yakoza imodoka. N'amasafuriya nzi kuyakuba, amasafuriya nzi kuyakuba. Mukoze indi, ibindi byose nabyo mukabifatanya. Wabonye ari sérieux? Hari sérieux no se ubura n'ubu Ariko urabona ukuntu asigaye akuvugisha ngo No, aba areba ngo wamubonye ku rutugu, mabuja wawe murarebana, ntabwo murebera gutya ngo Urahindukirwa ukareba umuntu neza. Umva ibintu arimo arambwira ngo ndebe neza, ndeba si. Ariko umva ukuntu avuga byonyine, ubundi umuntu mwabanagaho muti. Ariko Nanjye ubu byancana. Ariko Suma, iyo uvuga yuko wandambiwe bakazana uwundi Njye mukozi ntabwo neza. nakurambiwe, mabuja niwe uri bufate icyemezo akavuga ati uraguma aha cyangwa ugenda. Nanga nese nakurambiwe? Hano njye ni iwanjye, hano ni iwanjye. Aha kandi umva wazanye abantu ngo bansimbure. Njyewe aje kunsura, buno dufite n'ikindi dupfana. Noneho mabuja aramubonye aravuga ati n'ubundi umuhungu n'ubundi bakora yanakora akazi. Njyewe Nakora nari nzi da. ko atakwemera, Kandi kuko n'ubundi niba n'ibintu yakwemera nta- n'ibintu nawe urabizi. Ndabyemera, byo gusaba nirukanka, uruhushya ahubwo buri kanya, ndabona, sinzi ngiye aha, gusa yasaba uruhushya. Ugiye uruhushya buri munsi wari ubonye nsaba uruhushya kangahe kuva nazanga? Wamubonye? Kabone rubi. Man, N'umukobwa noneho aratukana. yewe, reka N'umukobwa aratukana. Urumva Mana ko arimo yanjye. aba wowe niko ameze. Iki ngiki yewe cyegere tukana. Cyakora. Ubu kumvugura ntibamfunguriye, wahebye bakuyabona iki? Reba hariya. Dekura, dekura Suma. Reba hariya ni puraka bari. Akase sikiti imbere. Ako gituje, reba de singura Siraje, Siraje muzuminga tubwire imvamutima ze. Njye narakubwiye ndagufite. Mana yanjye. Nkorera utuntu mbareka. Bene we. Ntabwo nubwo wari uri kubona akamuze yambaye sound. Ntabwo ari kuyibona. Njye nari kubona aza ambwira ngo Ngatubwire imvamutima zawe. Abimureke nubwo bari kumva. Njye reka mbabwize ukuri. Asoma. Turebe iyi prank unkoreye Suma. Buretse ni njye Ahubwo nawe. Ubu ngubu ibi None ni se, bikeya, ni ubu bikeya, ngubu biracyaza. Watumye nanduranya n'ubundi muhungu w'abantu. Mwiyunge, musohozanye, munibwirane. Uzi ukuntu yitwa? Musuhuzanye, Nawe munibwirane. nzi ko nta n'izina rye nari nkeneye kumenya. Wari warakaye, ariko nyine Aranzira jya uza ryarakeneye. mucururuke nawe. Muruge se ubwo wowe bagutumye ku muhanda bagasanga bazanye undi wacuruza? Abantu muraceceka. Guys, ubwo rero abantu ba Tubashimire. Musoze. Ni ukuri kw'Imana. Njyewe nafashe amuza rya rindi ryananiye. Hamuegisi. Hamu ex. Ariko noneho- Uzorohereza abafana bawe urigirire inyarwanda. Ni hamuegisi. Niba ari umuhe. Havuka umuhegisi. Haba umugeni. Ni hamuegisi. Hamu ex. Ariko ubwo Reka nkubwire, mu buzima busanzwe hari ni haba umugisha. Hoya, haba aba ex. Hamuegisi. Reka nkubwire, ni igitekerezo, ariko wenda n'abantu bari kutureba bikubwire. Hari igihe abantu bakwishimira, ariko dukurikirwa n'abantu b'ingeri zose. Hari ababa barize, hari utarabashije kujya ku ishuri, ariko iyo ufashe izina rikomeye bikaba byanamunanira kureba ngo agukurikire kandi yakwishimiye. So njye ni igitekerezo cyanjye, nubishobora uzashaka izina ry'Ikinyarwanda wakunda nyine, ryaba ryakorohera rikorohera n'abantu baba bagukurikira, kuko hari igihe bishobora kuba imbogamizi. Ubwo nibyo njye nari ndi kuvuga, kuko nanjye Kecapu nkoresha riba mu Kinyarwanda. Mu Cyongereza hari igihe abantu bamburaga, hari abambonaga abandi bakambura. So tugomba korohereza abantu bose. Njyewe nagushimye. Ubwo bamusure, barebe iryo zina bamuhe, Bamuhe bamuhe n'igitekerezo cy'izina nyine. Muze kugenda murebe ibintu akora, ubundi mumuhe igitekerezo munakurikije ibintu akora n'izina ryamworohera rikorohera n'abantu bamukunda. So ndagushimiye rero, ubikoze neza. Na hariya ruguru ndi kureba nabonaga ari so, ariko uzanira aratukana. None se jyewe uzi ukuntu yambwira ngo jyewe ndi uwo hano muri iyi nzu, ngo wowe uri uwahe? So rero abantu mwese mwarebye ino video ndabashimira, Imana ibamere umugisha. Mukomeze mudukurikire, muhamagare 0792036510 muri Sunroof, babahe product nziza kandi zikomoka ku bimera. Turabakunda, bye.